Nshuti muvandimwe ntuzacikanywe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho nkorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ngewe ngo wewe ngewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe none icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye kuri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefona niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe? Ntangiye mbashimira ku bwitange bwanyu bwa buri munsi mwitangira kugira ngo mutege amatwi ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo. Uno munsi umwami wacu yasubiye kutugira ubuntu bwo kutwoherereza ijambo ryayo kugira ngo tubashe kumenya uburyo twagendana nawe tutazawusha inzira ngo dutakaze ubugingo buhoraho. Uno munsi turaja gushishikara kuganira ku butumwa Imana yampaye kubagezaho buduhamagarira gukanguka. Batabashije gutega amatwi ibiganiro bya mbere 14 byatambutse kuri buno butumwa twavuze ko gusinzira mu buryo bw'umwuka kwari kwibagirwa Imana ukayikura mu bitekerezo byawe umutima wawe ugahugira ku bindi bintu cyangwa ku bandi bantu. Gusinzira ko mu mwuka no gutandukana n'Imana kubwo kuyimura mu mitima yacu tukimikamo ibindi bintu cyangwa abandi bantu nkatwe ari byo bihinduka ibigirwamana byacu. Mu magambo make umuntu usinziriye aba amaze gutakaza ubushobozi bwo kugendana n'Imana, aba yarateye Imana umugongo. Kubwo gutakaza ubwo bushobozi Satani acaza agafata icicaro mu mutima we akurira kuri bimwe yagize ibigirwamana bye akamukoresha ibyaha kubwo kumuca intege no kumutekerereza kubishakira mu buryo bubi. Kuko tuyoborwa n'ibitekerezo byacu, iyo Satani amaze kudufata mu bitekerezo tugendera mu bubata bwe akadukoresha ibyangwa n'Imana kuko ni wese w'ibyaha. Umuntu usinziriye utari maso aba ari mu byaha. Niko gupfa kw'imitima yacu, niko gupfa k'ubugingo bwacu. Hano ni byiza ko twibukanya ko ibidusinzirije ko ari bituma tuva ku Mana tukimura Imana mu mitima yacu bikaba ari byo dushikamisha ibitekerezo byacu. Mu biganiro byatambutse twaraganiriye mu buryo burambuye ku bituma dusinzira n'ingaruka zo gusinzira mu buryo bw'umwuka. Twaratangiye no kuganira ku nama umwami wacu Yesu Kristo atugira kugira ngo duhore turi maso tutazatungurwa. Twavuze inama ya mbere atugira ko ari ukwitondera amategeko ye ariyo yaya kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse. Inama ya kabiri twaganiriyeho nuko tugomba kwirinda guteshuka ku masezerano twahaye Imana n'abantu. Inama ya gatatu twaganiriyeho ubushize iduhugurira guhora twiteguye. Nuko tugomba guhora dushakisha kwera nk'uko Imana yera, bitabaye ibyo ntitubone umwanya Imana. Mu biganiro biheruka twarasobanuye mu buryo burambuye kwezwa icari cyo n'ibyo twakora kugira ngo twezwe kandi duhore twibuka ko twezwa mu bitekerezo. Musome cya gitabo nanditse cyitwa ngo dukizwa n'ubuntu bw'Imana musobanukirwe kurusha. Twanaganiriye no ku mpamvu abantu bakira agakiza ariko bakadindira ntibigere batera imbere ngo bahinduke bezwe.
twanaganiriye no ku mpamvu n'uburyo abantu baba barakijijwe bakuzuzwa umwuka wera w'Imana bakagera no ku rugero rwo gukorera Imana hama bakagwa bakabivamo. Haba gukomeza amategeko y'Imana ariyo kwizera Yesu Kristo no gukundana nk'uko yadutegetse, haba gukomeza amasezerano twahaye Imana n'abantu, haba ikibazo cyo guhora dushakisha kwera ariko gutungana kugira ngo tuzabone Imana. Izi nama zose Yesu atugira zikubiye mu gice kinini cya mbere cy'impanuro, aho Yesu yatubwiye ngo muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azazira igihe mudatekereza. Nicyo gituma mugomba guhora mukenyeye kandi amatabaza yanyu agahora yaka. Iri naryo ni ijambo dusanga muri Luka 12 ku murongo wa 35. Igice cya kabiri kigari cy'impanuro umwami wa Yesu Kristo aduha kugira ngo duhore turi maso ni iki: mwirinde mudahagarika imitima yanyu, mwirinde abajura b'amahoro n'umunezero. Mu biganiro bibiri byatambutse kuri kino gice cya kabiri twabaganirije ku bajura b'amahoro n'umunezero aribo baba iby'isi, abantu, kazoza n'ingorane. Kuba tabashije gutega amatwi ikiganiro cya 12, icya 13 n'icya 14, kugira amahoro n'umunezero ni uguhorana umutima utuje kandi useka, umutima udacika intege, umutima udahungabanywa n'ikindi icyo ari cyo cyose, umutima witonda, ushishoza, udahubuka, ahubwo ni umutima ugenzura. Uwo mutima ntupfa kwemera ibivuzwe byose n'ibikorwa byose, ugira ubwenge no kwirinda kwinshi kandi ugahora ukeye. Ni umutima uzi kunyurwa. Buriya amahoro mu mutima abonwa n'abantu bafite ukwizera guhamye kandi gukomeye. Buriya umutima utizera ujugunya amahoro yawo, kuko umutima utizera ntubasha guhama ku Mana, uhora uyembayemba ushakisha ibisubizo hirya no hino, uhora uhagaze, urangwa no guhora ugwa ivutu kandi uhorana ubwoba bwo kudashikira ibyo wipfuza. Umutima unezerewe ni umutima wuzuye urukundo. Umunezero ni ugaragaza urukundo ruturimo, kandi kuko Imana ari urukundo, umunezero ugaragaza umutima uri mu Mana. Iyo ubonye uwo ukunda cyangwa icyo ukunda wumva unezerewe cyane. Urukundo rugaragazwa n'umunezero, ari byo byishimo byo mu mutima. Mu by'ukuri ni byiza kuvuga hano tweruye ko amahoro n'umunezero ko bibonwa n'abafite umutima utuje, kandi Imana itura mu mitima ituje irimo ihumure. Imana izirana n'imitima iguye ivutu. Ijambo ry'Imana riratubwira neza muri Yesaya 30 ku murongo wa 15 riti: nimugaruka mugatuza muzakizwa, mwituze no mu byiringiro nimo muzaherwa imbaraga. Imbaraga tuvuga hano ni imbaraga z'umwuka wera, kandi turazi ko Imana ibana natwe kubw'umwuka wera uba muri twe. Nuko rero umuntu wese ufite amahoro n'umunezero ni umuntu ufite ukwizera n'urukundo. Nk'uko kwizera n'urukundo arizo ntwaro zo kunesha ikibi muri twe tukababere, ni nazo ntwaro zo kutuneshereza ibiduhagarika imitima byose n'ibidusharirira byose, noneho tukabaho mu mahoro no mu munezero. Ubwoba n'umubabaro bikatuba kure. Mu biganiro biduhamagarira gukanguka mu bice byabo bya 11, 12, 13 na 14 twasobanuye ku buryo burambuye ku bintu bidutesha amahoro n'umunezero, ari byo byibi, iby'isi, abantu, kazoza, ingorane n'ibigeragezo. Ibi bintu bidutesha amahoro n'umunezero kuko biduhagarika umutima, nibyakomeza kuduhagarika imitima bigakomeza kutugira abasinzi bo mu mwuka, tuzabura ijuru. Uno munsi turaza kuganira ku byo twakora kugira ngo abo bajura b'umunezero naho bahari muri ino si, uburyo twabana nabo batadutesha umutwe ngo batume dutakaza amahoro n'umunezero, ahubwo aho kutubera abajura baduhesha umuvumo imbere y'Imana, ahubwo kubwo kubitwaraho neza bakaduhesha umugisha w'Imana.
noneho tukabona iminsi myiza muri ino si, tukazabona n'ubugingo buhoraho. Iby'isi, abantu, kazoza, ingorane n'ibigeragezo ni ibintu tudashobora kwirinda igihe cyose tukiri muri ino si. Iby'isi turabikeneye kugira ngo tubeho. Udafite iby'isi ngo agire ibyo kurya, agire imyenda, agire aho atura, agire amafaranga yo kwivuza iyo arwaye n'ibindi ntarinze kudondagura umuntu aba akeneye, ntabwo yabasha kubaho. Tugomba rero kubishakisha. Abantu nabo turabakeneye mu buzima bwacu kuko nta muntu n'umwe yigira. Buri gihe mu buzima bwawe uba ukeneye abandi bantu kugira ngo ubeho, kandi nawe uba ukenewe na benshi kugira ngo babeho. N'umukiri ufite byose akeneye abakozi kugira ngo bamukorere, akeneye abacuruzi ahaba kugira ngo abashe kubona aho ahahira, abakeneye abigisha bigisha abana be. Nta muntu n'umwe ushobora kubaho wenyine atabana n'abandi. Abantu rero turi ba magiriranire. Nicyo gituma Imana itubwira gukundana no gukora uko dushoboye kose kugira ngo tubane n'abantu bose amahoro. Nta muntu yikuye mu buzima bwe ngo yishoborere byose, akeneye abandi kugira ngo bamwunganire. Nta muntu kandi ubaho udatekereza kuri kazoza ke. Nta ubaho atagira intego y'ibyo agomba kuzageraho mu buzima bwe. Nta ubaho muri ino si adashikirwa kandi n'ingorane n'ibigeragezo. Iyi si niko imeze, ni isi y'amarira n'imibabaro. Ibi byose rero nibyo bigize ubuzima bwacu. Ntidushobora kubyirinda, tugomba kubana nabyo, ariko tukitwararika kugira ngo bitadutwara amahoro n'umunezero ngo biturimbuze. Tugomba kumenya uburyo tubyifatamo kugira ngo ahubwo biduhindukirire intwaro zo kunesha mu kuduhesha amahoro n'umunezero. Buriya nk'uko twabiganiriyeho mu biganiro bya mbere kuri buno butumwa buduhamagarira kuba maso, twavuze ko ikintu cyose urarikiye cimura Imana mu mutima wawe, kikaguteza umutima uhagaze kubwo guhorana ubwoba bwo kutagishikira cyangwa ubwoba bwo kugitakaza mu gihe ugifite. Uko niko kukubuza amahoro n'umunezero. Igihe cyose ushikamishije umutima wawe ku wundi muntu cyangwa ku kindi kintu icyo ari cyo cyose, utakaza Imana mu mutima wawe. Umuntu utagira Imana ntashobora kugira amahoro, kuko ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 26 ku murongo wa 3 ratubwira riti, ugushikamishije umutima azaba amahoro masa kuko akwiringiye. Mu yandi magambo, uwakuye umutima we ku Mana nta mahoro azagira mu buzima bwe, nta n'ubugingo buhoraho azabona. Kugira ngo tubane n'Imana tugomba gusiga bose na byose, natwe ubwacu tukisiga. Si ukuvuga ko iby'isi tutazabishakisha, si ukuvuga ko tutazabana n'abandi ngo dukundane, ko tutazakunda abana bacu, ababyeyi bacu cyangwa abo twubakanye. Si ukuvuga ko tutazatekereza ku ngamba tugomba gufata kugira ngo tuzabone imibereho myiza muri ino si. Si ukuvuga ko tutazanyura mu mibabaro, ni ukuvuga ko abo dukunda, ibyo twifuza, imibabaro yacu ndetse n'ibigeragezo, abo bose n'ibyo byose tuzabasiga mu bitekerezo, tubakureho ibitekerezo byacu, kandi ibyo byose tubikureho ibitekerezo byacu. Ibitekerezo byacu bireke guhora bibashikamyeho igihe cyose. Noneho ibitekerezo byacu bihore bihindukiriye Imana n'ijambo ryayo, ari we Yesu Kristo, kuko tuzi ko umutima ari cicaro c'ibitekerezo byacu. Guhoza Imana mu bitekerezo byacu bituma abantu n'ibyo byose twavuze bitatugiraho imbaraga ngo biduhagarike umutima, bitubuza amahoro, biduhamure igihe cyose tutarabishikira, cyangwa igihe cyose twabitakaje, cyangwa igihe cyose byatubabaje cyangwa byatubereye ibigeragezo.
iyo imana iba mu bitekerezo byacu niyo idukomeza ikatuyobora ikadukoresha. Kuba rero dukoreshwa n'Imana iduha gukiranuka kwayo, tukanga ibibi tugakunda ibyiza, tugahinduka tugasa n'Imana, noneho tukambara ishusho ye kubw'umwuka wayo utuye mu mitima yacu. Kandi kuko Imana iba iri kumwe natwe, ihora iturinze kandi duhumuriza kugira ngo n'ibitubabaza n'ibitugerageza bitatugiraho ingaruka, tugashishikara gushikama no kutanyeganyega mu mitima yacu. Iyo uri kumwe n'Imana ibyo byose bishobora kugushikira, bigashikira n'umubiri wawe, ariko ntibibasha gukora ku mutima wawe kuko umutima wawe ugoswe n'Imana. Umwami wacu Yesu Kristo niwe yatubwiye ati, kandi ndababwira mwebwe inshuti zanje nti, ntimugatinye abica umubiri hanyuma ntihagire ikindi babatwara, ahubwo ndabereka uwo mukwiye gutinya. Mutinye umara kwica umuntu agashobora kumujugunya muri Gehinomu. Ni koko ndababwira ngo abe ari we mutinya. Iri jambo turarisanga muri Luka 12 ku murongo wa 4 na 5. Mu by'ukuri muri bino bihe tugezemo byo mu minsi y'imperuka, twarabibonye mu kiganiro cya mbere kijanye na buno butumwa buduhamagarira gukanguka. Uburyo kubwo kwikunda kurenze kutubamo, kubwo gukunda iby'isi n'amafaranga, kubwo kugwanira ibyubahiro, kubwo ibigeragezo byabaye byinshi, kwangana no guciranira ibico, ndetse no kugambaniranira hagati y'abavandimwe, hagati y'abaturanyi, hagati ya bene igihugu kimwe. Ubukene, indwara z'ibyorezo nyinshi zisigaye ari n'indwara zidakira, intambara, ibiza byizana nk'imyuzure, ibishitsi arizo za nyamugigima, inkongi z'umuriro, inkuba zasana mu kirere n'ibindi, imfu nyinshi zitunguranye. Ibyo byose biri kutugeraho, bituma abantu batagira ukwizera mu Mana, bagatakaza icyizere cy'ejo hazaza heza, bagahamuka, bagata imitwe no kwiyahura, harabiyahura. Ibi byose byarahaniwe n'Umwami wacu Yesu Kristo kandi bigomba kubaho, ariko abanyabwenge, kandi aha tumenye ko kumenya ubwenge ni ukubaha Imana, kubaha Imana ni ukwanga ibibi. Abanyabwenge rero bo muri ino si ntabwo bizabageraho, kandi nibinabageraho ntibizabasahura amahoro n'umunezero wabo ngo bari. Yaravuze muri Mateyo 24 ku murongo wa 21 avuga ku byo mu minsi y'imperuka izabanziriza ukugaruka kwe, ko hazabaho imibabaro myinshi itigeze kubaho. Ibyo rero niko bimeze, turi muri ibyo bihe by'imibabaro myinshi, kandi ndabishimangira kuko nayimaze no kuyivuga. Ariko naho ari ibyo bihe turimo, dufite ubushobozi bwo kwirinda iyo mibabaro yose, kandi nta bundi bwenge, nta bundi buhanga dukeneye, nta n'izindi mbaraga dukeneye. Dukeneye Imana gusa. Dukeneye kw'Imana ibana natwe, ikaba mu ruhande rwacu gusa. Imana niyo yonyine ifite ububasha n'imbaraga zo kuturwanirira no kutuneshereza ibiduhiga, ibihiga ubuzima bwacu ndetse n'ibihiga ubugingo bwacu. Ijambo riri mu Baroma mu gice cya 8 ku murongo wa 31 riratubwira riti, ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yabande? Nyine Imana iri mu ruhande rwacu, ninde waduhangara? Ni iki cyadushobora? Kandi turwanirirwa n'imbaraga z'Imana zimira izindi mbaraga zose. Urumva rero ibyo byose niyo byaza bikatwikubitaho, ntacyo byadutwara kuko dufite ingabo idukingira. Ntacyo byadutwara kuko tuzi ko turi kumwe n'umutabazi wacu. Tuzabinyuramo duseka, ntabwo tuzanyinyirwa ngo dukomereke imitima turimbuke. Kandi noneho Imana ifite n'imbaraga n'ububasha byo kubiturinda, tukabirebesha amaso. Urumva rero mu by'ukuri, kugira ngo tubeho mu mahoro no mu munezero muri bino bihe biruhije, icyo tugomba gukora ni kimwe:
ni ugukora uko dushoboye kose imana ikaba mu ruhande rwacu, nta kindi. hari abibesha ngo bazabonera umunezero mu bwinshi bw'ibintu bafite, noneho mu kubishakisha bagahezaho n'umutwe bakabura umwanya wo gusenga imana no kuyikorera no kuyishaka. hari abakorera kubahwa n'abantu bakibaza ko muri icyo cyubahiro ariho hazaturuka umunezero n'amahoro byabo. hari n'abibaza ngo ibisubizo by'ibibazo byabo by'ubuzima ngo biri mu kubona za diplome zihanitse. imana yambwiye ngo mbabwire ngo ushobora kugira diplome nyamara ukamwara. ese nta bapfanye za diplome zabo mu mazu babuze n'akazi ko gukubura mu muhanda? ibyo byose ntaho twabigira tutagira imana ni zeru. abantu dukeneye imana, nta kindi dukeneye. nitugira imana tuzaba dufite byose, kuko imana ni umutunzi muri byose. tuzaba dutunze umurengezi n'umutabazi. none se murumva tuzaba tugowe n'iki? umwami Yesu niwe wabitubwiye mu magambo akomeye ati, uwo tutabana n'umwanzi wanjye, kandi uwo dudateranyiriza hamwe arasandaza. iri naryo ni ijambo dusanga muri Matayo 12 ku murongo wa 30. rero nushakisha kubanira n'ibindi bintu cyangwa n'abandi bantu mu mutima wawe, ukishakira izindi nshuti ukazirutisha Yesu, uwo mwami w'abami ntimuzabana, uzaba umwanzi we. kandi Yesu uwo atarinze akamukuraho amaboko nta cyamurengera. amaherezo ye ni ugukorwa n'isoni muri ino si ndetse n'inyuma y'ubu buzima. nk'uko yabivuze ati, ukunda umuntu niyo yaba umwana we cyangwa umubyeyi we, kubandutisha si uwanjye. iri naryo ni ijambo dusanga muri Matayo mu gice cyaho cya 10 ku murongo wa 34 kugeza ku wa 39. iyo rero utari wa Yesu Kristo uhinduka uwa Satani. kwa Satani rero nta mahoro abayo. Satani ni uwo kwica no kurimbura. nta kindi akora atari ukukoza isoni abantu, kandi kuko azi ko ubwami bwe bwenda gushira, uwutazikomereza muri Yesu Kristo ngo amwizirikeho amurinde agiye guhura n'akaga. aka kaga kose turimo ni Satani uturwanya ngo duteshuke tuve ku Mana, aduteshe ubugingo buhoraho. erega we nta murimo wundi ariho, kandi twebwe nyimba dusinziriye we ntasinziriye, twebwe nyimba twaracogoye we ntacogora. twikomereze mu mwami wacu. ahasigaye ni ukumenya icyo twakora kugira ngo Imana ibe mu ruhande rwacu. genda umva icyo tugomba kwihutira gukora ni ukuba inshuti z'Imana. buriya inshuti yawe, natwe turi abantu tutabasha gushikira Imana mu kugira urukundo. inshuti yawe uhora ushakisha ibyo wayikorera kugira ngo uyishimishe, uhora uyitangira kugira ngo uyirinde imibabaro, uhora waserutse mu makuba no mu mibabaro ye, kuyifata mu mugongo no kuyihumuriza. ibyo turabikora kandi turi abantu, n'ubushobozi bwacu ari buke ndetse n'imbaraga zacu ari nke. ibaze rero Imana yuzuye imbaraga z'uburyo bwose, Imana yera yuzuye urukundo. ibaze Imana itaneshwa ku rugamba. ibaze rero Imana umutunzi wa byose, ibyo ibasha gukorera inshuti ze uko biresha n'uko bingana. Uwiteka aravuze ati, abatoni banjye bazarya abandi bashonje, bazambara abandi bambaye ubusa, bazaseka abandi barira, bazarama abandi bakenyuka, bazaba muri ino si abandi bayirandurwemo, bazabyara abandi bapfusha. abatoni banjye bazashira kera banezererewe umusaruro w'imirimo yabo. none igisigaye rero ni uko umuntu wese yamenya icyo yakora kugira ngo ahinduke inshuti y'Imana, mu yandi magambo ahinduke inkoramutima y'Imana. umwami wacu Yesu Kristo wibwe yaratwibwiriye icyo twakora ngo duhinduke inshuti z'Imana muri Yohana mu gice cyaho cya 15 ku murongo wa 14, aho yavuze ati, muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka. arongera aratubwira ati, ufite amategeko yanjye akayitondera ni nkunda,
kandi unkunda na data azamukunda, tuzaza ahari tugumane nawe. Iri jambo naryo turarisanga muri Yohana mu gice cyaho cya 14 ku murongo wa 21. Umwami wacu Yesu Kristo yabitubwiye magambo magufi kandi yumvikana. Kugira ngo tube inshuti ze rero birasobanutse, buri wese mu bushake bwe yahinduka inshuti y'Imana. Icyo ugomba gukora ni ukubaha Imana, ukayumvira, ugakora ubushake bwe gusa, ukareka kwigenga. Mu by'ukuri ni ukwiyegurira Imana, ikaba ariyo idukoresha, nicyo Imana idushakaho. Paulo mu Baroma mu gice cyaho cya 12 ku murongo wa 2 aratubwira ngo dutange imibiri yacu ibi bitambo bizima bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwacu gukwiriye. Umwami wacu Yesu Kristo yaratumenyesheje muri Yohana 13 ku murongo wa 34 ibyo adutegeka ibyo ari byo, mbese icyo tugomba gukora dutanga imibiri yacu kugira ngo tube inshuti z'Imana. Yaratubwiye ati, ndabaha itegeko risha ngo mukundane nk'uko nabakunze, muba ariko namwe mukundana. Ibyo nibyo bose bazabamenyeraho ko murabigishwa banje. Iri ni ryo tegeko ry'Imana risoza amategeko yose. Ntiwibe, ntusambane, ntiwice, ntubeshyere abandi. Ibi byose ntabwo wabikorera abukunda. Dusabwe rero gukundana, atari urukundo rusanzwe rwa kimuntu, ahubwo dusabwe gukundana urukundo nk'urwo umwami wacu Yesu Kristo yadukunze. Urukundo yadukunze rwabaye urukundo rwo kwitanga, kandi akatwitangira atampamvu n'imwe. Nta cyiza na kimwe twari twaramukoreye kugira ngo akitwiture, ahubwo twari twaramukoreye ibyaha gusa, twaramugomeye. Twamukoreye ibibi, we atwitura ineza, kandi yaratwitangiye kugira ngo tutabona ingaruka z'ibibi twakoze, ahubwo tubibabarirwe. Umwami wacu rero uko yatwitangiye niko adusaba kwitangira abandi. Ntitugomba kubaho ku bwacu gusa, tugomba kubaho no ku bw'abandi. Ubuzima bwacu bugomba kuba ubwo kugirira umumaro abandi bantu nkatwe, tukabagirira umumaro mu buryo bw'imibereho ndetse no mu buryo bwo mu mwuka, uko impano Imana yaduhaye zingana, nk'uko Paulo ayobowe n'umwuka wera w'Imana yatubwiye ati, nk'uko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe, natwe niko turi, kuko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Yesu Kristo. Umuntu wese ni urugingo rwa mugenzi we, nuko kuko dufite impano zitandukanye nk'uko ubuntu twahawe buri. Niba twarahawe ubuhanuzi, duhanura uko ukwizera kwacu kungana, cyangwa niba twarahawe umurimo wo kugabura, cyangwa uwigisha agira umwete wo kwigisha, cyangwa uhugura agira umwete wo guhugura. Ugira ubuntu abugire atikanyiza, utwaratwarana umwete, ugira imbabazi azigire anezerewe. Urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya, mwange ibibi urunuka, muhorane n'ibyiza. Kubwo gukundana bene data, mukundane rwose, kubw'icyubahiro umuntu wese ashyira imbere mugenzi we. Kubw'umwete ntimube ibyangwe, muhirimbane mu mitima yanyu, mukorere umwami wacu. Iri ni ijambo dusanga mu Baroma mu gice cyaho cya 12 kuva ku murongo wa 4 kugeza ku wa 11. Ukuri ku mwami wacu ashaka ko dukundana, urukundo atari urw'agahemo, urukundo atari urw'amagambo gusa, ahubwo urukundo nyakuri rugaragazwa n'ibyiza tugiriranira kugira ngo dufashanye mu buryo bwose. Mu Galatia mu gice cyaho cya 6 ku murongo wa 2 ijambo ry'Imana rikatubwira riti, mwakirane ibibaremerera kugira ngo abe ariko musoza amategeko ya Kristo. Kwikoreranira imitwaro, tukunganiranira mu buzima bwacu, niko gusoza amategeko ya Kristo, naye akaba dusaba gukundana nk'uko twabivuze kare. Gukundana rero, urukundo ruduhindura inshuti za Yesu, ni ugukunda abandi ku buryo umwami wacu Yesu Kristo umwiha, nawe akabasha kugukoresha, ndetse akabasha no gukorera muri wewe, akaruhura abarushe, akarenganura abarengana, akamurikira abari mu mwijima,
akabwiriza ubutumwa bwiza abanyamahanga n'ibindi n'ibindi. Mu by'ukuri urukundo ni impano y'Imana, kandi utemereye Yesu Kristo ngo abe muri wewe ntiwagira urukundo nyakuri. Urukundo nyakuri ruturuka ku Mana. Paulo niwe wanditse ati, shobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Kandi urukundo Yesu adushakaho ni urukundo rurengera urukundo rwa bumuntu, nk'uko twari twabivuze, kuko abantu muri kamere yacu dukunda abadukunda, tukagirira neza abatugirira neza, tukaguriza abatuguriza natwe, tugatwerera abazadutwerera. Urukundo rero tugomba kugira ni urukundo rukunda n'abanzi bacu, urukundo rutabara abadafite icyo bazadusubiza cyangwa icyo bazaduha badushimira, urukundo rutagira ishingiro nk'ubwo Yesu Kristo yadukunze. Muri Luka 6 ku murongo wa 27 kugeza ku wa 36, umwami wacu Yesu Kristo yatubwiye ngo ahubwo dukunde n'abanzi bacu. Muri aya magambo ndababwira mwebwe abumva, mukunde n'abanzi banyu, mugirire neza ababanga, mwifurize neza ababavuma, musabire ababagirira nabi. Ugusaba wese umuhe, unyaga ibyawe ntuzabimwaka ukundi. Kandi uko mushaka ko abandi babagirira, kuba ariko mugirira abandi. Nimukunda ababakunda muzashima iki? Abanyabyaha nabo bakunda ababakunda. Kandi nimugira neza abayibagirira muzashima iki? Ahubwo mukunde n'abanzi banyu, mubagire neza, mugurize abantu mudatekereza ko bazabishura. Nibwo ingororano izaba nyinshi, namwe muzaba mubaye abana bisumba byose, kuko igirira neza ababi n'indashima. Mugiranira imbabazi nk'uko so nawe azigira. Nuko rero uko niko Imana ishaka ko tubana n'abandi, tubakunda, tubitangira, kugira ngo turengere ubuzima n'ubugingo bwabo. Uko tuzagirira abandi natwe niko Imana izatugirira. Nidukunda abandi, Imana nayo izadukunda. Niturengera abandi, Imana nayo izaturengera, iturinde muri bino bihe bikomeye, aho iby'isi abantu nkatwe kazoza ingorane n'ibigeragezo biri gutesha amahoro n'umunezero abantu, bikabahagarika imitima. Imana izabana natwe, iturinde, irinde imitima yacu, kandi iturinde akaga. Igiseke tugereramo abandi n'icyo Imana natwe izatugereramo, nk'uko umwami Yesu Kristo yatubwiye ngo uwamutumye bari kumwe kuko akora ibyo ashima. Iri jambo turarisanga muri Yohana 8 ku murongo wa 29. Natwe nidukora ibyo Imana ishima, izagumana natwe, itubere inshuti. Kandi rero twabivuze na kare, uri kumwe n'Imana nta kibi cyamushikira. Mu byahishuwe mu gice cyaho cya 3 ku murongo wa 10, umwami wacu Yesu Kristo aratubwira ati, kuko witondeye ijambo ryo kwihangana kwanjye, nanje nzakurinda igihe cyo kugerageza kigiye kuza mu bihugu byose, kugerageza abari mu isi bose. Nuko rero nitwitondera ijambo ry'Imana, n'amaganya yo muri ino si yo mu minsi y'imperuka ntazatugeraho. Tuzibera mu mahoro no mu munezero, abandi baganya. Twariho tuganira ku mpanuro Imana iduha kugira ngo dukomeze tube maso, tutazatungurwa no kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo, kuko ashobora gusanga twaravuye ku Mana tugasigara muri ino si, cyangwa tugapfana ibyaha tukarimbuka. Uno munsi twaganiriye ku cyo twakora
kugira ngo naho ibigeragezo n'imibabaro ari byinshi, iby'isi bikaba bishishikaje benshi kubwo kurarikira kazoza bita nziza yo kubaho bafite ubutunzi bwinshi, ndetse n'abantu bakaba batubereye intambamyi yo kubana n'Imana. Ibyo byose bigatuma dutakaza amahoro n'umunezero, mu gihe tuzi ko nta mutima urimo ubwoba n'intonganya uzaja mu ijuru. Mu magambo make, inama Yesu atugira niyo gushakisha kuba inshuti y'Imana mu kwishikamisha imitima yacu no mu gukurikiza ibyo adutegeka. Ibyo adutegeka nabyo bikaba ari uko dukundana nk'uko umwami wacu Yesu Kristo yadukunze. Nagira rero imbere yo kurangiza mbagezeho bwa butumwa buduhamagarira gukanguka Imana yaduhaye ngo dukomeze kubagezaho. Imana itubwiye muri ano magambo iti, bwira abantu banje babe maso bakanguke, iminsi ni mibi. Satani agambiriye guteza imvururu muri ino si, yamaze kwigabiza ingo za benshi abateza ubukene, umwiryane, ibihombo. Mwicanira mu mitima yanyu, mwahukanira mu mitima yanyu. Mumenye ko Satani atakindi agamije atari kuvusha umwana w'umuntu ubugingo buhoraho. Rangura uruvuge abantu bakanguke, dore barasinziriye, kandi bamwe basinzira ibitotsi byo kubica. Hari abasinzirijwe n'ubukene, abandi basinzirijwe n'umurengwe, abandi basinzirijwe n'inzara y'iby'isi, abandi basinzirijwe n'ibyubahiro, dore basinziririye mu bunebwe, dore basinziririye mu byaha. Aya magambo nayo kwizerwa, buri wese atega amatwi kandi ayambare. Rangura uruvuge abantu bave mu byo bibwira. Umugoroba uraje kugira ngo buri wese agororerwe ibyo yakoze. Byose ndabizanye, munshakane umwete, mushake ibihishwe byanjye. Mwireba mu isi iratembana benshi, isi irabihakanye, kandi dore ndaje, abashaka barambona. Abashaka nibugurire imitima yabo, kuko ndaje kubaturamo. Kuki mutumva ubugari bw'urukundo rwanjye? Mutumva ko ari njyewe muremyi wa byose? Kuko yaba mwari mubizi, ntabwo mwatekereza nk'uko mutekereza, ahubwo mwanyiringira mukampishurira byose. Nsoma mu mitima yanyu n'impamvu z'ibyo mukora, kuko ntacyo mwashobora kumpisha. Ariko mufata umwanya n'imbaraga zo kubihisha abandi, mukibagirwa ko Imana itabeshwa. Kuki mwantaye mutakinyizera? Ko ndi kumwe namwe nigeze mbahemukira? Ese ndi umuntu kubwo ibyo mwibwira? None se kuki mufite ukwizera guke? Ndi Imana kandi ndiho uwaremye umuntu mu ishusho ye. Ndi Imana iri uko yahoze, kandi niko nzaguma, simpinduka. Ndi umwami ubatabaye ku rugamba. Mumara umwanya wanyu mushidikanya kuri kazoza kanyu, ku iherezo ry'ibyo murimo. Muhorana ubwoba bwo gutera muje imbere no guhangara ubuzima. Muharanire kunyurwa nuko muri. Ni igihe gito ngo abatoranijwe baherere mu kuboko kwanjye. Mwebwe ikibazo mufite muririra umubiri, hakuririra ubugingo. Nimba unyizeye, menya neza ko ndi kumwe nawe, kandi kubaharanira gukora ibyiza bagahora bakora ubushake bwanjye, ndaje kubarwanirira. Mugire urukundo, muharanire gukora imirimo yo kwizera. Hungira ku musozi, ingabo za Farawo zirahagurutse kurwanya Abanyisirayeli. Abanyisirayeli bamaze kunyibagirwa, bahuye n'akaga. Mungarukire, mureke kwihugiraho. Ngiye gusobanura ibidasobanutse, ibyababereye amayobera. Mumpungireho, mubone uko mwambuka, mbakureho umuvumo, mbagire neza. Nje kuvura icyavunitse, nje guhoza abarira. Muhore mukenye mu mitima yanyu, nje kubabohora. Mukenyere ukuri kandi amatabaza yanyu ahore yaka. Ntugakore icyo umutima wawe utemera. Ntukabereho kurebwa n'abantu, ahubwo beraho njyewe. Ntugasharike abandi, kuko uri kure yo kumenya imitima yabo n'ibibahagaritse imitima. Rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa, kuko ni waturuka ibitekerezo bibi. Mwambara imbaraga mu budasa bwanyu, ntimukibone, ahubwo muhore muca bugufi. Nimungarukire,
nimungarukire muce bugufi mbabarira unsabye imbabazi. Mubabarirane hagati yanyu kandi buri wese yibabarire kuko ntura mu mutima urimo amahoro. Nimurekeraho kunyendereza mwihane kandi mwihanire kureka. Nimukomeze inzira yo gukiranuka no kwicisha bugufi. Mungurikire mutareba inyuma, abarebye inyuma narabasize. Ndashaka amavuta muri mwe, nkeneye abagabo, abagore, abahungu n'abakobwa b'abanyabwenge. Abapfapfa bagiye gukingiranirwa hanze. Nkeneye abera imbuto ni nke, amagambo yabaye menshi. Ni igihe cyo guhanjuza kandi mu murimo wanjye niho habonekera amavuta. Nimutangarize bose agakiza. Umuntu yamenya agakiza ntakabwira abandi ngo bakizwe, azahemberwa iki? Azatahukana zero. Nimuhaguruke mukorere Imana, izakorana namwe kuko ikorana n'abakora, kandi izagendana namwe kuko igendana n'abagenda. Imana nikorana kandi nigendana n'abicaye cyangwa abaryamye. Abantu bariho bibwira ngo barankorera kandi atari nge bakorera. Mwirinde gukorera inyungu zanyu. Hari abashaka gukorera inyungu zabo nyamara nizo bazatahira. Abankorera by'ukuri nibo bazabona ijuru, nayo abambesha ntibazabona mu maso hanjye. Kandi izo ndyarya n'ababeshi ibyabo nta mwanya bizamara. Ibyabo bigiye kuja ku mugaragaro. Abantu bagiye kubona akaga kuko bifurije abandi bibi. Uwasabiye abandi umuvumo ni ugiye kugeraho. Abakunze ubugome ngiye kubaha ibyo basabye babisabira abandi, kandi uwasabiye abandi bibi byinshi agiye kwibona ubwe. Uko yasabiye abandi niko azabibona. Urukungu nje kurusobanura mu masaka, nje gutandukanya abera n'abatera, nje gusobanura intama mu ihene, nje kuriza no gusetsa, nje kwimura. Murakoze rero kuba mwateza amatwi buno butumwa, kandi ningingira Imana yo mu ijuru kuba yabafasha gukomeza rino jambo mu mitima yanyu kugira ngo ribashe kubayobora kandi ribashe kubakiza muri bino bihe by'ibigeragezo bikomeye bibanziriza ukugaruka kwa Yesu Kristo, kuko Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza wacu ari bugufi. Ntitubyibagirwe ngo duheranwe n'iby'isi, ahubwo imitima yacu ihore yerekeje ku by'ijuru, kandi duhore dukumbura Isiyoni, kandi duhore dukumbura umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo dukore ibyo dushoboye byose kugira ngo tuzabashe kubana nawe iteka ryose. Amen. Ibi rero ndabisabye kandi mbyizeye, mbisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana rero ikomeze ibagirire neza kandi bahe umugisha no kwaguka muri byose. Amen. Telefone zanje ni 0788 517454 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com, christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abipfuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera, ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse ko banyohereza email zabo. Abipfuza gushishikara nabo kuzitega amatwi, mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet, yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone, ni kuri 0788 35 0747. Mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radio Izuba buri cyumweru kuva saa 1 kugeza saa 2 za mu gitondo. Ikindi abipfuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora hano Kigali mwabibona kuri librairie Inkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro,
kuri agroteke iri Nyabugogo mu gikari c'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri rompwe ni ku muryango wa gatatu, ku gisimenti muri farumasi yitwa Karo Pharmacie iruhande ya alimentation yo kwa Ndori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'igifaransa n'urw'ikinyarwanda kandi ni bine. Icyambere citwa Yesu yaranyeretse, mu gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo, uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza ni Yesu Kristo, en français Le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bagafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwo atazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa Dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twipfuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo Gukina birarangiye, mu gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari mirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, icy'igifaransa naco kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Twicaraga ku migezi y'i Babuloni, tukarira twibutse iwacu, imitima yacu yari yuzuye agahinda, kuko nta mutabazi twari dufite. Turapfukama dutakira Uwiteka, aratwibuka adukiza amaboko, yabatujyanye w'iminyago aradutabura, tugera i Siyoni kubw'ubuntu bwe. Twasaga n'abarota ko dutashe, amarira atemba kubera ibyishimo, indirimbo nshya zuzuye ibitabo byacu, ubwo twitegeraga ya migabane. Tuzafata urugendo rurerure,
rwibutso ko yadutahuye tugiye gutamba ibitambo byishimwe rwibutso Yesu ko yadutahuye amahanga yose abonye iyo mirimo baratangara bubaha Uwiteka igitinyiro n'igikundiro by'Uwiteka Imana bigotabaga muri Yerusalemu kibabaje nuko benshi bibagiwe imitima yabo iradamarara birengagije za ndahiro barahiye ubwo bari mw'ishamba ry'ikibira ndamanura inanga n'icare ndirimbe mpamagara banjye mbarema agatima tuzakorera Uwiteka waduhaye amazi tunyotewe jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka Imana waduhaye amazi tunyotewe tuzafata urugendo rurerure tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro tugiye gutamba ibitambo byishimwe urwibutso ko yadutahuye tugiye gutamba ibitambo byishimwe urwibutso ko yadutahuye tuzafata urugendo rurerure tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro tugiye gutamba ibitambo byishimwe urwibutso ko yadutahuye tugiye gutamba ibitambo byishimwe urwibutso ko yadutahuye inshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuze amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho nkorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje ubuze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza akanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza akanyinyegeza kuko nagenda nkukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutware ntabwo araguwe neza ukimara kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye arambwira ngo wewe ndi jewe ngo wewe jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero mu ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefone niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe